ubutabera ikintu bahindura kandi kibabaje cyangwa se kinababaza n'abafungwa bakoresha uko bashoboye bihutisha imanza kuko ntago abafungwa bafite ikibazo cyo gufungwa ahubwo afite ikibazo cyo gufungwa azingo akatiki igifungo kingana gute bihutisha imanza kabisa mara ari umuntu uje kureba ugasanga ari ku myaka nako ku minsi 30 nk'umwaka umwaka imyaka 2 sinifuza kumumenya kuko nta business mfite wenda ngiye nakorana nawe cyantekereza nta proje nini nyo kwa gusa ngiye tunahuye ku ruhande rumwe nkana mumenya ntacyo umutima wanjye nyishyuza kuri we ibyambayeho njyewe ndi umuyisilamu nemera yuko ubuzima bwose tubamo ntago ari twe tubyigenera muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafitiye n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafitiye Professor Langate, duche na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centene House muri etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Umva nta cyiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Mowap vodka ya Mowap Mowap Mirano ina jite n'imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezwaho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyuze za Mowap byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 0787 31 74 22. Reka mbashimira abakunzi b'umuryango TV Gendi Joseph akuzwe muremyi kuri kamera ndi kumwe n'umugabo mutamenyere hano mu biganiro masengesho y'isa isa uraho uraho neza Joseph arabango harya ni ari hamdura wa barakatu wa rakatu ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh igisibo cyiza kandi kuri bo urakoze cyane kandi kibe cyiza no kuba isilamu bose muri rusange n'abandi ba isilamu bose tuziranye ba kalifa ba Hasani ba Saddam Saddam sumu isilamu yego eh hari n'undi mucuti wanjye witwa Nibeshi Nibeshi cyane kanyavugire rimwe abamamaza natwe bamamaza ibinyobwa bisindisha yasabye ko abivano kuko no muislamu twobashye kwemera kwiwe ngo New Hope iri bumbabarire ariko Icaro Plaza makarara hari ndetse na United na New Travel Scholars irahari bashakira amashuri y'abana ariko New Hope ntabwo twabashe gutega inzoga gutereka inzoga hano nkuko njye mbikora na Karegeya kuko twe turabataramye cyangwa na Joseph ariko twari kumwe no muislamu ntabwo byari gukunda isa amaze iminsi havugwa mu Rwanda ikibazo cyo gufunga cy'abantu bafunzwe barenze umubare w'amagereza hari ikibazo cy'uko buri cyaha cyose abantu bafungwa ikibazo ko abantu bakatirwa imyaka myinshi ikibazo ko harimo n'abari muri gereza bashobora kuba barangiriza igihano hanze ariko nanone harimo n'abanyabyaha barimo warekura bakangiza ibindi cyangwa bagateza ibindi bibazo isa ku itariki 27 z'ukwa kabiri umwaka ushize 2020 yahuye n'ikibazo turi bukigaruke mu buhamya bwe hanyuma
processes z'urubanza z'imanza zose ubwo ku byo baburana zirangira ku itariki 15 z'ukwa 12 basomerwa kuri 30 z'ukwa mbere uyu mwaka sibyo yego tugiye kuganira nawe mu buhamya bwe urugendo rw'ubutabera yahawe uko yafunzwe imibereho yo muri gereza nu ubuzima bwose bwo muri rusange bwaho nuko abibona n'icyo leta ishobora gukora kugira ngo abantu nubwo abantu babagwe makosa nubwo abantu babakoze ibyaha ariko imibereho yo muri gereza yisununure isa ku itariki 27 hari sanga kamere ku cyaha bo ku itariki 27 hari mu gihe gishyira masaha 3 za nijoro noneho muri ayo masaha 3 z'ijoro ubwo nari kumwe n'umushuti wanjye twicaye umugabo w'umukobwa aha ubwo twari twicaye ahantu mu byukuri nari namuhaye komande kubera ko we yacuruzaga n'ibyo kurya aho hantu ubwo ndarye ariko harimo byose harimo byose byose ndivuga harimo na gatama harimo ariko ngiyewe ko umushuti wanjye yari afite icyokezo we yakodeshaga icyokezo ubwo ibindi binyoga nyirakabari wagakora ibyiyo wagiye wagakora wowe wamwigiye mwagiye mu kabari mukurikiye icyokezo ubwo bisanzwe by'urugo bisanzwe ubwo turicara turarya igihe kigeze umushuti wanjye ntiyumvikana neza n'umufatanyabikorwa wiwe ubwo urumva ko umwe yacuruzaga bimwe n'undi agacuruza ibindi ntiyumvikanye n'ufite akabare akabare ubwo ngo hari ibintu by'amasezerano byabo bitari byakuzuzwa neza nge nta nubwo byandebaga kuko nge nari umukiriya mu by'ukuri shobora kuba byari n'ubwa mbere ngiye mpagera yari yampamagaye ngo mparebe yari muri Nyamirambo basi ubwo icyakurikiye kumbe wa mugenzi wa mushuti wanjye yari kumwe n'umuntu mu bigaragara bashobora kuba baziranye ariko nge nta nubwo nari muzi ubwo mu byukuri nuko ufite akabari ari kumwe n'undi muntu ku ruhande ushobora kuba inshuti ye cyangwa nakaba nk'umukiriya byose birashoboka bose nabagabo byose nabagabo nibwo rero yaje asa naho navuga ngo ashaka kurwana kuri wa wundi nyirakabari hari habayeho ibintu byo ya ntago yigeze haba ibintu byo kurwana ahubwo kwa rukana amagambo wa wundi nawe arahaguruka araza wa wundi arahaguruka araza akihagera rero mu byukuri nge nagiye kubona numva umuntu arimo arabwira undi muntu ati natahe ibibazo bizakomeza ikindi gishya wa mugenzi wanjye amubwira yuko aho ngaho rwose afite uburenganzira kandi akaba yemerewe no gukurikirana ibibazo bihari akabari n'icyokezo bose barakodeshaga barakodeshaga nta numwe wari nyiraho nta numwe wari ari nyirakabari ari nyiricyokezo nta numwe wari nyiraho yego ariko nyiricyokezo agakodesha wakodesheje akabari nyiricyo yego nuko byari bimeze kuko nyiricyokezo ni we warafashe inzu muri rusange ikintu rero nagiye kubona mbona wa mugabo mu byukuri nta nubwo nge nari mbyitayeho yahise yataka mugenzi wanjye atangira kumutera amangumi yarakubise ariko ngiye harimo ingufu imbaraga z'agacupa of course uwo mugabo yari yanyoye mwebwe urushinge rwari kuri zero mbo nkanjye mu by'ukuri ntabwo ngewe mwifata kwitama ariko mugenzi wanjye we rwari rwiza we byashoboka ariko ko yari yanahageze mbere yanjye ho gatoya basi ubwo ngewe nabegereye nshaka kubakiza ariko wa wundi ashobora kuba yarikanze yuko nanjye nabanje kumurwanya kubera ko wenda yabonaga nyirakabari ari ku ruhande nyirakabari wari ku ruhande nta nugaza ibyabaye aho umutabaye yakubise ufite icyokezo umucuti wawe nawe ugiye gusa nubakiza ubwo intambara irose ubwo ibirose ubwo umugabo aradufatanyije twembi rero muri babiri turi babiri yanganaga iki soko bo ni umugabo mu by'ukuri usanzwe akufite imyitozo ariko ushobora kuba afite imyitozo ntawamenya yarabahannye mwaramuhannye mu by'ukuri twararwanye kuko
urabona hari ukuntu umuntu agutungura ukabirwa ukuntu byitwaramo sibye ko hari nabantu ntago byatinze okay eka yenda uburyo umutwano yarangi ka tujye ko muri betting timu yawe ni uwo mwarwanye ninde wari kurya ninde ninde wari kurisha abafana mu byukuri ni mwebwe nitwebwe nitwebwe ngamuteretse hasi murahana oya ntago twamuteretse hasi batumane bamuhanye hagaze nta nubwo twanaguye muri rusange ariko ni bya bindi umuntu ashaka gukubita ingumi wahuguka nawe wenda ukaba wamusubiza nuko byarangiye n'isanzira nange mwaramunesheje ntago twamunesheje mu gikuri abantu baradukijije kuko ahantu twari turi hari abantu abantu bahise baza baradukiza ariko yarabyumvise ko yahuye n'abagabo bo ntekereza yuko tajira kugiye uko turi mu bwinjira cyane mu byukuri wenda mu kinyarwanda no bavuga neza ngo babiri bishumwe cyangwa banesheje umwe ariko ntabwo ariko byagenze uko nawe byaraho ngaho bisanzwe muratashye ntabwo twahise duta ahubwo ngiye nahise mbona yuko mpohotewe bera ko ngiye gukiza abantu nanye ndakubiswe nambara rinete za myopi zari zimaze kubamenekera kandi mu muntu dukubise ntabwo nigeze mvugana nawe sinamuzi nahise niyambaza police ndahamagara yewe wahamagaye police ngiye wahamagaye police kugira ngo ize wagiye gukiza barakubise uhamagaye inzego z'umutekano police muraho waracyaraho we ikintu yakoze amaze kumva duhamagaye police arirukanka yavuye amaraso ntabwo mbizi uko umugabo kugeza amagiganga mu gikore bifata ahantu horoshye dukomeze ya ubwo polisi hageze isanga yagiye ariko njyewe mushuti wanjye n'uwo ngufite akabare badufasha kugera kuri ribu mutangira ikirego nyirakabari nta ngumi nta kofe nta kintu na nubwo rwose nyirakabari by'ukuri nyirakabari nta rushyi nta ngumi nta naho yigeze ahurira namwe uko ya rwose ubi ibintu ntekereza ko we nawe yaba nk'umuntu wahawe amakuru kuko byabereye hanze basa n'uri mu nzu nubwo yageze nyuma mujya kuri polisi mujya ribu kuri ribu iryo joro muri iryo joro ubwo polisi yarabajyanye bashyikiriza ribu ya mutanga ikirego gicaje rero ribu iratubwira uti tsaba barakurikirana umuntu ubwo rero mu gihe twari dutegereje ko twahabwa nyine ubwo butabera nibwo twahamagarwaga n'abantu batubwira yuko bakeneye kudufasha ubwo ni kuri 27 iryo joro babahamagara kuri zingahe ku itariki 7 z'ukwa gatatu ubwo mwari murindiriye ko ribu izahamagara uwo muntu mwe mwahamagaye polisi ariko polisi dufasha kugera ribu harwe amurwaniyaho sibyo hanyuma urabirebye uhamagaye polisi bakujyanye bamugiye kuri ribu mutanze ikirego kuri 7 z'ukwa gatatu barabahamagara nk'abantu muze tubarenganure yego mwe muze turebe ikibazo cyanyu yego tuhageze rero nibwo twasanze ngo mu nyuma ho gatoya ngo uwo muntu nawe ubu yadutangiye ikirego kandi kuri ribu mwareze muzi uwo murega bo twari dufite amazina yiwe ko bagenzi banjye bari basanzwe bamuzi yakoraga iki mu by'ukuri uwo mugabo ntabwo ngiye muzi ntabwo nzi ngo yakoraga iki basi ubwo birangira batubwiye ko bagiye mu iperereza rero rya ribu hari uko rikorwamo n'akazi kabo wenda ngewe isareka nkorohereza yari umusirikare uwo muntu bo ntabyo nzi kubera ko ikintu ubundi kivugira umuntu yuko umuntu ari uniform ariko nayo makuru arayumvise kuyumva ngewe naho nagiye naho narindi ariko yari yambaye civilian ariko baraguhamagaye basi ubwo iperereza barirakozwe bahamagawe na ribu twahamagawe na ribu barabajyanye baratujyanye batubwira ko bagiye gukora iperereza kubera ko ngo muri iryo joro deni ntago byarangiye nawe ngo hari ukuntu yabigenje
ubwo ikibazo cyabayeho kugira ngo dufungwe bajya muri modoka ribu cyangwa ya gisirikare oya ni modoka ya ribu ubwo ikibazo cyabayeho rero buriya nuko hagiye gukorwa iperereza nyine kuri kakabare ari nayo ntandaro kugira ngo dufungwe none uhimirize bakora iperereza kuri nyirakabare kandi nyirakabare ari mu cyuti wa ari nyirabayazana reka mbivuge gutyo cyangwa se afite ukuntu aziranye n'uwo muntu twagiranye nawe ikibazo bakora iperereza ku bakozi biwe kuko urumva yuko abakozi be nibo nabo bari bahari ubwo ibintu nuko bahise babicurika ikibuga kibabanda kwa mutwe ikibuga kiba kitubanye kwa mutwe abari bakorewe icyaha duhinduka abanyacyaha uko ngo mvuga nti wenda ngiye ku ruhande rumwe aho hantu ibyo bintu bijya kuba hari inzego z'impuze z'umutekano zindi n'inkera gutabara harya barara bagenda mu ijoro abanyerondo b'umutekano irondo ry'umwuga hari n'abaturanyi kuko ni ahantu hasa naho ni muri karitsiye ibyo bijya kuba bari bahari bashoboraga kuba babaza bakababwiza ukuri yewe ndumva na mudugudu muri icyo gihe ashobora kuba yarahageze abo bose rero ntago bakozwe iperereza babajije nyirakabare n'abakozi ikibuga kiricurika nuko rero byarangiye ikibuga kicuritse tuba tujyanywe mu rukiko parike bakohereza mu rukiko iyo ugeze mu rukiko mu gihe nyine ngo batarabona ibimenyetso baguhereza iminsi 30 y'agateganyo iyo minsi 30 y'agateganyo n'ahandi hantu igomba gutegerezwa nyine ni mu nzu y'abagabo wagezeyo ryari rero nahageze ubwo twafashwe itariki 7 babashyira muri kasho ya rweza amenyo twahamaze iminsi ibyumweru bitari munsi ya 2 twageze bageragere ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane basi tugezemo tuburana icyitwa detention nayo ntiyagira ikidufasha barayemeza ese mu kuburana iyo muvuye kuri gereza muje kuburana ubwirwa n'iki kuzaburana bukeye hariya inkiko zifite ukuntu zikorana na gereza nyiri muri systeme zabo ni ukuvuga ngo umucamanza ufite dosiye yawe iyo ugezweho bo amenyesha kuri gereza ko umuntu afite kuzaza kuburana noneho gereza nayo ifite sisiteme kuntu ihita ikorana n'abafungwa nyine barimo hariya kubera ko ni uburyo navuga ngo urumva harimo ibihumbi bigeze muri 14 birenga 14 aya ntago bishobora kuba bigeramo ntago bigera muri 14 bishobora kuba wenda nka 12 abantu 12 ubutumwa bugenda gute hakorwa impapuro ubundi harimo za mikoro harimo communication kuvuga ngo abantu bafite kujya kuburana baranatungurwa rimwe na rimwe kuko nta makuru ufite ariko ujya ukumva ukumva baraguhamagaye ngo ujye gusinya icyo bita signation nyine signation ni ukuvuga ngo kwamenye ku iburanisha ryawe rigeze bakakubwira itariki bakakubwira n'umunsi ukitegura nuko bigenda umwavoka umufite mwebwe mwari mumufite twari tumufite ahubwo nta nubwo yari umwe niba ntibeshye twaburaniwe n'abavoka bagera nko muri babiri aha ugeze ku marembo ya gereza imodoka irakujyana winjira uti wabona ute ni iki cyabutunguye ukigera wajya guhumva amageragere ikintu cya mbere abantu bagomba kumenya wenda nabwira abantu gufungwa bibaho ariko hari uburyo ko ushobora gufungwamo wenda navuga ngo wabigizemo uruhare urufatika
kuko ngiye ndateguye ntiguye gukora icyaha buryo ukoze icyaha kenshi na kenshi turabizi yuko aha ubwo okay ukoze icyaha ukizi ko ari icyaha yego uravuga uti bangwira batangwira ubugize umwaka barakubwira uravuga uti ningira amahirwe bizacamo oya ningira ibyago bibi bizacamo nkabyita amahirwe ari mu byaha ningira umwaka bazangwira uwagenda yiteguye uwagenda yiteguye noneho akaba n'umuntu ushobora kuba yakisanga muri gereza hawe nkanje niko byakugendekeye ko byangendekeye icyo cyari gikomeye kwatsa imyaka 38 kandi nakuriye muri uyu mujyi ariko haba harimo n'uburinzi bw'Imana Imana nayo yarakurinze ariko umuntu aba yaragiye agerageza kwirinda ibyaha byinshi byatuma ahura na leta ariko ushobora kuba ugenda mu muhanda ingorane zibaho nyinshi cyane zatuma ufungwa ubwo rero nkuko warumbajije hariya imodoka ari kugufata kuri mabuso rweza amenyo ukiri muri rweza amenyo uba wumva amahirwe yo gutaha ashoboka ni modoki gutwaye uvuga uti sinza ariko ufite n'ikibazo kiremereye cyane kuko buri stress kandi birumvikana ariko iyo ugeze hariya ukabona ukorewe procedure zose nyine z'umuntu ugeze hariya ukinjiramo imbere mu gipango ubwo ibisigaye biharira Imana uriyakira uriyakira bakwakira gutugezeyo ukigera hariya hariya hantu afite ukuntu bubakitse naho mu buryo bwaho kubera ko harimo inzego uhereye kuri gitifu cyangwa se executive umurenge ni wo munini umurenge ubwo wamuhariye ari komindane kumanuka rero abamo ibyo bita amazone utugari imidugudu umurenge ni wo munini umurenge nyirizina ubwo ni gereza nyine umurenge ni gereza hanyuma hakabamo zone hakabamo ibyo bita amazone akagari akagari umudugudu uko manuka zone niyo nini harimo zone zingahe zone twayegereranya zone twayegereranya ubwo ni nkunuze ni nk'umurenge se soya murenge cyangwa kagari wenda ariko soya ubwo zone simbizi harimo zone nka zingahe harimo zone zigera nko muri eshanu ni hanini zone muri cyane uyu kihagera rero habamo ibintu bibiri habamo ibintu bibiri ushobora kuhagera wari ufite amakuru ko hari abantu muziranye bariyo bakaza kukwakira rimwe na rimwe bakaba banasaba yuko mwakomezanya ubwo kubana muri ubwo buzima ushobora no kugerayo rero ugasanga ntabwo ufite umuntu muziranye bigusaba kugira ngo wowe ubwawe We adapt. Ariko ubifashijwemo n'abagenzi bawe kubera ko byagenda kose baba bagomba kukwakira bakakwereka aho ukwiriye kuburyama bakagufasha kukwereka gahunda zose zahariye ndi kuvuga wowe ugezeyo ndi kuri wowe tuve muri rusange kuko wowe turicaranye ugezeyo urinjira ikintu cya mbere kigutungura uvuga uti cyantunguye ni ukubona abantu benshi cyane kandi ukababonera icyarimwe kandi bari ahantu hamwe ni ibintu biba biteye ubwoba kubona abantu 10,000 bateraniye ahantu hamwe icyo ni ikintu navuga ngo cyahise kintungura kabiri ubuzima bwaho cyangwa se ubuzima babayemo nta muntu uwo ari we wese navuga ngo ufunzwe ubwa mbere bitatungura ibyo bintu kuko ni ibintu bitangaje gusa uko iminsi igenda ishira uri adapta ubwo iyo uhageze rero urakirwa ngo umunsi wa mbere waragiye wakirwa nande bakujyana hehe hari hakiri mu bihe bya covid kandi n'ubu ngubu ho niko bakora ntabwo ushobora kuva hanze ngo uhite ugenda babavange n'abandi bantu bahise bakujyana mu kato bahita bafite ahantu batwara mu kato bakahamara igihe kingana n'icyumweru
bakaza inzego bireba bakabapima ibigendanye n'uburwayi cyo giye covid yari kimeze nabi abafite ibibazo by'uburwayi butandukanye bakaripotinga ko ari abantu barafashwa mu buryo bugendanye no kwivuza ubwo nyuma y'iyo minsi irindwi nibwo babafata noneho bakagenda babashyira muri Amazone bikarangira mwisanze mu tugari mudugudu ibintu nk'ibyo umudugudu urimo nk'abantu bangahe mudugudu imidugudu ya hariya ushobora gusanga harimo nk'abantu wenda ijana 150 munsi y'umudugudu nta rundi rwego ruhari ntarwo kurya bigenda gute kurya hariya kurya ni rimwe ni rimwe ariko ku bantu navuga ngo wenda bafite ubushobozi ubashobora kurya ishuro wenda zirenze ariko ibyo kurya abantu bose bemerewe ngo azarya muri gereza ni rimwe sangahe guhera saa yine n'igice saa tanu kugeza nka saa munani abantu baba barya kuko abantu ni benshi ntago babona ukuntu barira icyarimwe barya ku mazone barya mu ma ni mu byiciro ukuntu babipanga neza ariko buri muntu wese akabona ibyo agenewe ubundi mu gitondo ukanywa igikoma buri muntu aba yemerewe iritiro y'igikoma ubwo niba ari saa sita reka tubyite saa sita bakaguha ibikombe bibiri by'imvungure bivanze n'ibishyimbo bikaranze basi ubwo ni bwo buzima nyine bugenda igikoma kiba kirimo isukari igikoma nta sukari kiba gifite hari abakinyweraho ariko hari n'abandi baba bazifite kandi hari anasanze habaye ikintu nahita kigendanye no gufasha ba abantu babafashanya mu buzima bwa hariya bwa buri munsi habamo n'ubucuruzi nta bucuruzi buhaho ko nta mafaranga ageramo hariya ntabwo ushobora kuguramo urwagwa nta kintu cy'ikiyobyabwenge n'iki na kimwe cyemerewe kugira ngo ubyo nta naho cyanyura ubwo umunsi iyo bukeye ukora iki tuvuge duhe ishusho y'umunsi wawe mu hariya ishusho y'umunsi iyo ukibyuka mu gitondo hariya wishyiriraho gahunda kubera ko nta kandi kazi uba ufite akenshi hari abantu bakora siporo kubyuka first of all mu gitondo no gusenga hari abantu barasenga cyane kuko nubwo wava hanze uri shitani iyo ugezemo hari ubuzima buragukanga akavuga uti menya ya mana koko noneho bavuga koko bishoboka kuko rimwe na rimwe ni nayo ubona ko yagutabara ahantu uri kuri aya rupangu ni rurerure Joseph amahirwe yo gutoroka abagana urupangu urarureba ahubwo utura urupangu rwose keretse mbaye inyoni naho umuntu we ntabwo nka metero zingahe ushobora kuba nka metero esheshatu z'ubujya hejuru ntabwo rucukura ntabwo bishoboka uriya rupangu ni urwavu barwubatse bigezweho ntabwo rwurira rwubatswe mu buryo buriya na ni dijitali ntabwo ruri dijitali ubwo byuka mu gitondo gusenga nyuma yo gusenga siporo nyuma ya siporo igikoma kiba kije ubwo ni nako abantu batangira kujya mu madushe hari gukaraba no kuva mu gitondo kugeza nijoro amazi arahari ku bwinshi wajya muri dushe igihe ushakiye usibye ko wenda habaho gahunda ariko dushe uba yemerewe kandi wemerewe ko ishuri ushaka ahubwo ubwo ugira isoni ntizibanza kukwica mbere kuko mpamya ko ntabwo umwe agiriye mwoga gutya kwa bujumbura oya ni ukuvuga ngo ukuntu hubatse kabisa hubatse dushe kuri dushe bisanzwe wenda hakaba naho bishobora kuba byaba nk'abantu bajyamo ari nka batatu cyangwa bane ariko hariya haba gahunda tuwalete zirahari ku bwinshi ibiheri ukaryama nako ndavuga ibiheri yenda cyangwa inda ntaza kukibagirwa hariya rero nyirizina ubusanzwe nta n'ibyakagombye kuba bibayo ariko
ibyo bibaza ahubwo biba muri za brigade abantu nibo babitwarayo muhari bavuye brigade none uvuye brigade barabanza bakamukingiza uvuye brigade urumva muri brigade buriya na gereza nini ni ibintu biri bitandukanye nuko abantu batabizi buriya nuko ubizi neza ko nyine uzafunga igihe kinini cyangwa se uzanafunga burya wakageze muri brigade umunsi umwe ugahita wigendera kigira imageragere kubera ko brigade yaba ari hari brigade ni habi n'ahantu wirirwa ufungiranye n'ahantu haba hinjira abantu navuga ngo biba bisa n'ahari rusange ariko iyo ugeze hariya ubaho mu buzima bwawe niba ufite ubushobozi ubaho nyine nk'umuntu ufite ubushobozi twagiye kuri wa munsi uvuye muri sport uroze ugakaraba ubundi televiziyo harazitangira kurebwa saa yine z'amanywa murebe izihe n'izihe ishene zose zibaho n'imipira nta kintu na kimwe hari abantu batareba kandi hariya bakubaha na gahunda igendanye n'amakuru igihe cy'amakuru iyo kigeze site hafi ya zose ziba zigomba gushyiraho amakuru abantu bakareba amakuru ya televiziyo y'u Rwanda cyane cyane ubwo hari n'imikino itandukanye ushobora guhitamo imikino harimo basket harimo football harimo imikino myinshi cyane kabiri hakabamo n'amashuri abantu bafite kwiga ibintu bitandukanye uyu hageze wihitiramo ushobora kujyamo utazi gusoma ukavamo ubizi utazi icyongereza ukava then harimo wowe ubwawe niwe ubishyira mutaye niwe ubishyira mutaye kuri wowe reka njyewe rero njyewe nkigeramo ikintu cya mbere ntibisanzwe ryarabanje rirashira cyangwa wari waje utaha hariya iyo uhageze uriyakira kubera ko buri ukuntu imana yaremye umuntu icyo udafiteho igisubizo urayirekera byanga byakunda wabonye bibaye batambitse barenze ubundi ahantu ba stresse ni muri za brigade kuko ukivuga uti hari igihe hari ibyiringiro ariko iyo ugezemo hari procedure iba igomba gukurikira ubizi neza yuko ugomba kuzasohokamo ari ukunyuze mu bwiko ubwo rero icyo kintu iyo wamaze ugisetinga bituma utuza ubwo ugiye muri siporo yenda wowe wajyaga muri siporo nabyukiraga muri siporo nazivamo first of all nabyukaga niga ko nagezemo hariya ni igicyarabu kifasha no gusoma Qur'an njye nko mu Islam ntabwo nari nzi gusoma Qur'an ubu none nta gusomera uko nguko nyine hariya yoya nko umunsi wawe wibihina wibigira rusange ukava kwiga ufite umwanya uhagije harimo imikino isanzwe ibisoro amakarita mugiramo amakipe se hari za peri na rero hari harimo amakipe ahubwo kuri ushobora kwibwira ngo wageze Barcelona ahubwo harimo mana yanjye ntago ndi umufana w'umupira ariko harimo ngo wazamu niba ari zamzamu wazamu kimwe muri ibyo harimo ngiyo bita intare iyo ntare ni ishobora kuba bayigereranya na nka peri harimo gasenyi ni ihe kipe ya esperance ntabwo ngiye futuboro ari ariko iyo bateye kugira ngo ubyumve neza ku kibuga nawe uva ahantu hari ibihumbi cumi na bibiri haba harimo nka kimwe cya kabiri n'ubundi mufana bari kwa kundi haba harimo n'abisize amarangi hari utubwiye ngo bagura n'abakinnyi iyi n'abakinnyi hariya baragurwa ariko twebwe hariya kuntu ibintu bigurwa baratubwiye ngo babuguze umufuka w'isukari hariya ubundi isukari niyo zahabu niyo dorari niyo monete eshanje ubwo icyo ugiye kugura ni ikiro cy'isukari cyangwa ni inusu uragurana ni ukugurana ibintu byose bibarwa mu isukari niba ari umukinnyi mubugura mu isukari nyangaramazana isukari urumva ubwo umukinnyi niba ari ibiro 25 waguhaye ubwo ugurane n'ibyo ushaka ndi kuvuga esperance iraza igaha umukinnyi umufuka w'isukari iwutereka bo
bafite ukuntu bumvikana ushobora no kutaza icyarimwe ariko uko byagenda kose abakinnyi baragurwa isukari kazaza kubera ko muhariya ukuntu bimeze hararimo abagabo afungiwemo abagabo bakunda siporo bakunda iyo mpira ari nabo bafasha abantu kugura amabonoma hararimo abakire abantu bafite amafaranga urumva none hakamona abantu nanone navuga ngo baciriritse cyane bagomba kugendera kuri abo bantu niba habonetse abonoma akabazi yuko agomba kujya kureba nawe umupira nyine kuko ntibamwirukana za televiziyo zirimo ntabwo ari gereza zigurira abonoma televiziyo zirimo abarimo mindani nibo bazibi nibo bigurira abonoma uko mbitekereza abagororwa dekoderi nibo bigurira ibyo byo nta makuru mbifite ibikoresho niba ari gereza cyangwa ari ahubwo ibigendanye na abonoma nibo kubera ko kuruma ntabwo yagura abonoma nta dekoderi ibyo byose biba bihari ariko ubu sinamenya ngo byaguzwe nabande uko buri ariko woye wabiguze we ntacyo ariko niba hari Champions League abonema igomba kubihari niba abakire bimenye abakire barimenye rwose abakire barimenye eh nabwe muri mwe haba harimo kategori uyu numukire uyu urameze neza ni ukuvuga ngo buriya ahantu hose mu buzima bwose hari abantu benshi abakire babaho uko byagenda kose muri ubwo buzima nyine abarimo bari inyuma y'abandi hakabamo n'abari imbere y'abandi harimo n'abarinzi eh n'abarinzi babamo abarinzi harimo security yes of course ndavuga umuntu akaba afite nk'abarinzi biwe oya mu ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko hariya ubuzima bw'aho urubakitse ko abantu bafite ukuntu bubahana amasaha yo kurya wayambwiye ubwo ukavayo ukaryama kumanywa ufite kuryama n'ushaka kuryama umunsi wose ku mugoroba ufite ahantu hawe wemerewe kuryama weretswe aho hantu nta muntu wemerewe kuhagukura kugeza igihe uzatahira haba hari matera urayijyanira abatazifite biremewe ko wayinjiza cyane rwose ushobora no kuyigutumiriza ikaza abatazifite babafasha uburyo bwo kuryama kuko baba babizi ko harimo n'abadashobora kuba wenda babazanira ibiringiti ariko ufite amashuka ufite matera ushobora kuyasempura ariko yego hari ubunini bwa matera batakira birumvikana ku mugoroba bumeze gute umugoroba wa hariya habamo ibitaramo kenshi iby'imiziki abantu bajya kureba imiziki iby'amakorali amakorali habamo abahanzi abandi baba bahugiye nanone cyane cyane mu mafilime umugoroba wa hariya mbese ujya kureba ugasanga abantu bafite ibyo bahugiyemo buri bantu bakurikije interest zabo yego ubwo gufunga ibyo bikorwa byose bikarangira na saa yine z'ijoro saa yine za nijoro ubwo ni ukuvuga ngo niyo ugiye kuvuga uvugana na mugenzi wawe mwegeranye kuko urusaku ruba rugomba kujya hasi kugira ngo abantu ntabwo basakuza babona ukuntu bari haba harimo disipurine iteye ubwoba nta nkoni ibamo hariya nta nkoni ibamo ariko kubera ko ari ahantu hari abantu benshi kandi ubujya kureba ugasanga mu bantu benshi nyine biba bigoye unaniranye nta wundi buryo nyine baramukebura ariko nta muntu ushobora kuzanga guhohotere gutyo gusa impamvu uri murindiriye ubutabera kuko urimo uracyabura na detansiyo bayigukatiye urayibitse urindiriye ubutabera nkurikije amatariki urwisumbuye rwakoraga ukwezi kumwe ngo ubu umaze mu mwaka haburaga ukwezi kumwe n'iminsi ingahe iminsi nk'itandatu iri munani gutyo umaze mu mwaka utarabona ubutabera ntabwo mwicaramo ngo mwumve murambiwe kuba mutazi icyerekezo cy'ibintu mu by'ukuri ikintu cya mbere navuga ngo gitera abantu hariya stress nk'uko wari ubivuze ni uguhamagarwa mu butabera kuko guhamagarwa mu butabera haba harimo ibintu bibiri haba harimo ko wataha cyangwa se mu kimwe ukamenya n'ibyo ugenewe kuko
ku new stress umufungo bafitewe saha bakagera kuvuga sinzi icyo nkati sinzi icyo nkati sinzi ibyo sinzi ubu rero wenda nkanje ntago byatinze cyane kuko nageze mu hariya ku itariki 28 nkuko nabikubwiye ku itariki ntibuka neza z'ukwa gatanu mbura na detention mu kwa 11 njya mu rukiko mu kwa 12 njya mu rukiko ntabwo mu byukuri ngiye natinze cyane mu kuburana gusa dasobanuye ko ari nabo bitinda ari nabo usanga baratinze ngo ari nabarangiza igihano bagahamamo ni gake cyane kubera ko system za gereza ziba zifite ukuntu zubakitse ubwo ushobora kurangiza icyo gihano wowe wibwira ko ari cyo warufite wenda ugasanga harimo nk'ibindi ariko ntago mpamya ko hari umuntu warangiza igifungo kiwe yarafite yakirangije mu buryo buri nyabwo kiranazira ubundi kurara muhari ukirangiza igifungo cyawe umunsi ugomba gusohoka kuko ni system yubakitse iyo uri muhara n'icyo ukumbura hanze uvanye mu buzima busanzwe umuntu yabagamo ariko n'icyumba ukumbuye cyane kurusha ibindi ikintu cya mbere ukumbura hanze ntabwo ukumbura kimwe gusa ukumbura ibintu byinshi kubera ko mu buzima busanzwe hari ibintu twe tuba tubana nabyo udaha agaciro ari kumenya uko ari by'agaciro kubera ko nanone wabibujijwe cyangwa se ntabyo ufite ukumbura abantu muri rusange imiryango ugakumbura aho wajya gutembera cyangwa se wajya kujya mbere yuko ufungwa ukumbura ibintu byinshi ariko igikomeye cyane kurusha ibindi nuko iyo ufite abantu bakwitaho ubuzima nyine burakomeza hari ushobora kuvugana nabo muri gereza mu phone yego ni ukuvuga ngo hariya buri muntu wese yemere guhamagara rimwe mu cyumweru nako rimwe mu kwezi iminota ingahe iyo washaka hagati y'itanu n'iminota icumi abantu benshi cyangwa umwe gusa ni ukuvuga ngo bikorwa kuri ba bantu bafite ubushobozi bafite amafaranga nibo bagura amakarita kuko iyo minota uyigura 250 telefone 250 telefone ni yagereza telefone ni zagereza ubwo kuntu hagurwa ikarita rero zigurirwa icyarimwe ahubwo bagapanga ukuntu ya mazone agenda ahamagara amazone zone runaka ikavaho bagakurikizaho indi gutyo ariko ku buryo ki mu kwezi byibuze abantu bose baba bumva ashaka kubaza ahamagara azahamagara no akazabaho n'ikindi gihe gereza nayo ubwayo none ifasha abantu bakeneye guhamagara abo badafite ubushobozi iyo system irashoboka nubwo ibaho gake ariko nanone hakabaho n'ukuntu wa muntu udafite ubushobozi ashobora kuba yakandikira urwego runaka agasaba ko akeneye serivisi y'uko yahamagara bakabimufashamo rwose nta mafaranga yishyuye iyo wafataga telefone wahita uhamagara nde cyane cyane umuntu wa mbere ntahamagara umukecuru yari yarababaye umukecuru wanjye rwose imana izamumpera ijuru nta kindi kintu namusabira umugore bo umugore nawe kubera ko ntabwo umugore wanjye waba inaha ni gake cyane twavuganaga umugore wanjye aba muri Uganda n'abana banjye bose niyo baba muri Uganda barabimenye baje no kunsura nanjye ndimo nditegura kujya kubareba kubera ko nabanje kugira nabanje gusuhuza kwanza bahanga mu buryo buri psychologique abahungabana abatabyakira babaho gute hariya nta bantu baba barimo ubona bararuzinze byarayoberanye hariya ikintu cya mbere bafashwa iki barafashwa harimo abantu bashinzwe ibiganiro ngo niba byita counseling fasha abantu mu buryo butandukanye ibibazo bitandukanye kandi babizi cyangwa se babyigereka mbivuge muri ubwo buryo ariko nanone bidakuyeho ko abo bantu nabo bahaba barahaba rwose usanga umuntu yarihebye ugasanga umuntu amaze nk'igihe kirekire cyane muri gereza swat
akiri mu nkiko cyangwa cyane cyane abakiri mu nkiko nibo bahangayika cyane kubera ko iyo wamaze kumenya igihe wowe ufite cyo kuba muri gereza ugira uko noneho wakira situation navuga ngo ugiye gukurikira bagukatiye umwaka wabyakiriye ute baramusubiye ikintu cya mbere umwaka nubundi wasaga nuburaho nk'iminsi 7 warajye byagenze ikintu cya mbere ngira nkumenyeshe ni kimwe nuko nabashuti banje bose naganiraga nabo wagira ngo ngiye rwose mu byukuri nari mfite kontra ya nasinye y'uwo mwaka kuko nishyiragamo nubundi kari uwo mwaka nzafungwa kubera iki kubera ko buri umushinjacyaha yakwakiraga ingahe umushinjacyaha mu rwisumbuye yanyakira gicumi imyaka icumi umushinjacyaha bari seriye cyane indishyi indishyi ngo niba ari ukuva ngo kuri miliyoni kugeza kuri miliyoni eshanu baguciye zingahe oya ntazo ntazo ubu ngubu ndumva ni ibihumbi 500 niba ntibeshye nibyo baguciye nzareba neza ariko niba ari ihazabu y'ibihumbi 500 bakase umwaka ubwo rero ngiye kubera ko n'ubundi nabitekerezagaho imiburanire yanjye hari ukuntu ubujya kuburana urubanza ariko ukumva yuko nyine urubanza ufite icyizere tu uwo mwaka mu by'ukuri uwo munsi buri buburane bakimara kubukata bumvise uruhutse ubundi ntago bahita barukata bandava barusomye barusomye nahise nduhuka ntangira no gukoraga siporo mu buryo navuga ngo noneho bufatika kubera ko njye namenye yuko mfite umwaka ndimo mbura ukwezi n'iminsi mike njye byabaye nk'amahirwe byari byoroshye cyane umuntu wasize yakatiye imyaka myinshi mwari muziranye akatingaye umuntu tuziranye hariya abenshi baracyari mu nkiko icyo ni kimwe abenshi baracyari mu nkiko abandi n'abafite ibihano bitoya imyaka ibiri umwaka umwe nk'abo twavanye muri brigade hafi ya bose bari muri promotion zo gutaha kuko usangaga baharimo bakoresha ibiyobyabwenge n'urugomo bisi ibyaha bisanzwe ese imbere mwambara imyenda isanzwe imbere ntabwo kwambara imyenda isanzwe nta barimo batagira icyo kwambara na kimwe ku buryo mushobora guhura ubona ya nta kintu yambaye mu by'ukuri abantu nk'abo babaho ariko barafashwa barafashwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubera ko muhari yabamo sisiteme bitanga abafashamyumvire abafashamyumvire rero ni abantu bishoboye abo bantu bishoboye bagomba gufasha abatishoboye wenda ntabwo ufashwa burya nyine nawe urabyumva gufashwa ni ugufashwa biba biraha ariko barafashwa mu buryo navuga ngo buri aho ngaho nyine bw'ubuzima bwa hariya ntabarimo ajya avugamo ikibazo cyo gufatana ku ngufu abagabo ku bagabo kugira ngo byumve neza ibyo bintu bibamo ariko biriho gake cyane kuko ufatiwe muri icyo gikorwa arahanwa mu buryo navuga ngo bw'umwihariko ahanwa gute icya giti twavugaga kare burya kimugeraho noneho ndagufashe habamo ishyamba ikindi ugahabwa igihano cyo kuzunguruka igipangu cyose we n'uwo mwabikoranye rwose abantu baba bagomba kubabona neza bakabamenya mu bwambaye ntabwo bakwambika ubusa kontere ariko bakwambika ibintu nyine bituma nyine wabaye umusitari ndetse none hari ababikora ku bwumvikane ariko ugasanga umuntu abaho nk'umugabo n'umugore iyo mugabo hari ababikora mu buryo navuga ngo bw'ubwumvikane abo biragoye no kugira ngo bafatwe ariko ni gake ariko barahari ariko barahari barahari rwose ntawakurambagije ntawandambagiza kuko akenshi bikunda kubaho kuri ba bantu navuga ngo bafite ubuzima buciriritse cyane bwo hasi kandi koko ntabwo wenda njye nari mu buzima bwo hejuru ariko nta n'ubwo nari no mu buzima bwo hasi aha wasanze ba Jay Polo aribwo bakitaba Imana bitaroshye hariya nasanze Jay Polo ariko yaraciyemo n'iminsi
yaraciyemo iminsi yego reka ngufashe fone urakunde rancu ndi kukubura mu maso yaraciyemo iminsi nibyo gusa nanone Jay Polly byabaye nkaho ari usa naho none wafunze icyo nakita ngo rubine zigendanye n'ikitemewe hafi ya cyose mu bari muri gereza urupfu rwe bahise bahiga ikitemewe cyose ntabwo ushobora kubyumva ntabwo ushobora kubyumva kabisa mafia zose zabiragamo n'utwarimo dukeya cyane ubwo twahise tuburirirwa irengero wasanze abari bamuzi bafata guturupfu rwe bo Jay Polly muri rusange babaje abantu benshi kandi noneho hariya koko urumva ni n'abantu basa nabo baba bari kumwe hari ababanaga nawe karusho ko yari ahagarutse barababaye nk'abandi bose muri rusange harimo nk'aba Rusesabagina baramubonye Rusesabagina uramubona nubwo adakunda kugaragara cyane ariko ni umudivantiste buri ku wa gatandatu ushobora kumubona agiye gusenga aza mu isabato nk'abandi aza mu isabato nk'abantu abandi hari hari ahantu bahita mu mbera byombi amadini yose rwose banayisangamo ubwo bafite ukuntu bakora time table bakamenya ngo ava midi naba après midi cyangwa se gutyo gusa naba abagororwa ni bo bari abapasiteri cyane rwose hariya barimo hariya barimo abapasiteri Rusesabagina ntambo urumva ni mu gipangu rega mu gipangu ushobora no kumara n'ukwezi n'amezi utarabona mu museriviya n'umunsi barimo wandavuga kurindwa n'abandi bantu yenda bambaye uniform atari abasiriveya njye ntakubeshye ntabwo nigeze mbona yazaga mu isabato risanzwe urumva njye sinjya mu isabato wabonaga agiye ni ukumubona kandi nubwo yaba ari kumwe nabo keretse nk'ababazi wenda ariko ntabwo ushobora kumenya ngo uriya muntu ni umufungwa cyangwa se ko ubundi umenya ko umuntu ari umufungwa yambaye uniforme kandi nka Rusesabagina yabaga yambaye imyenda isanzwe habaye ari kumwe n'abandi bantu nabo ushobora kwibwira ko ari ba bandi babana nawe kuko abana n'abandi bantu nanone yahari afungiwe hamwe n'abandi bantu bamurikiye basanze bamurikiye byagenze gute uwo munsi mu by'ukuri hariya hantu hari abantu bababaye kandi badasa naho bitaye ku bandi cyane icyo ni cyo kintu ngira nkubwira hariya umuntu hariya abaho mu buzima bwiwe hariya habamo ikintu nakita ngo cyo kwimenya cyane kurenza kubitekereza gusa nk'umuntu uzwi iyo yinjiye ikigo cyose kirabimenya ariko warayobimenya cyane rwose ariko ntabirenze habirenze nka kwa kundi nko hanze yaza nk'ano kuri stade ukabona n'umuturage agiye gufunga iduka ryiwe agiye kureba runaka hariya hari abantu babibereye mu byabo bitekerezaho ubuzima aje niwe waramubonaga cyane rwose we mwarahuraga kenshi bo ntago nahuraga nawe cyane ariko abari mu gipangu waragaragara cyane waragaragara abakora ibiki se yababayeho ate sinamenya kubera ko ahantu baba bafite zone yabo bo bemerewe kuvamo bakaza mu yandi mazone ariko abo mu yandi mazone ntago bemerewe kuvamo ngo bajye muri zone yabo abakomeye n'aba VIP nyine urumva yuko n'abantu navuga ngo baba bafite ukuntu babaye ahantu VIP zone yabo bo ishobora kuza igatembera muri zone zabo cyane rwose ikanabasura mwebwe bisanzwe ariko wowe ujyayo kuba ufite impamvu igutwayeyo ntabwo abo zone yabo ntabwo wayicara cyane ntabwo wayicara cyane ariko aragaragara cyane ubu mubona wabonaga yarabyakiriye cyangwa bo iyo urebeye umuntu uhorana morale ubusanzwe aganira n'abantu n'ubu na hariya nuko he's a good man kuko ndumva hari ikiganiro kimwe mu minsi yashize yaba yarigeze no kunyuzamo hari araberamo ibiganiro bitandukanye ariko ushobora kuba narakimwumvisha mu kazi warakitabiri hariya kwitabira ni nk'itegeko ubundi ni nka misa ya mbere imwe y'abakirisitu hari gahunda zibaho ntabwo wemerewe kubura ntawubura cyangwa akererwa ntawe ugomba kubura cyangwa akererwa wenda ushobora kujyayo ku bw'itegeko bitanagufasheho umuntu atakubaza ngo ninde cyangwa havuzwe iki kuko abantu hariya bifitiye ibibazo byabo
n'abantu wenda nibyo bazana byose urumva ko nizambaraga bashyiramo ariko bifite abo bifashaho gato abandi bose ntibabinabareba. Wabaye muri zone, wabaye mu kagari umudugudu, reka ndaje mu mudugudu wawaho wabaka mu mudugudu mwa muvugana ntereye umuntu message mubwire yuko ngiye kumuhamagara. Aya ni amafaranga wabazaga ku bigendanye n'amazone. Wabaye muri zone, wabaye mu mudugudu, zone akagari umudugudu. Mu mudugudu muba muri inshuti n'abantu benshi, niho wafite mugira uburyo bwo kumenyera kwa ko musangiye umudugudu hariya. Kubera ko buri muntu wese bafite ibye agenewe n'umwanya waryamamo, ntibikuraho ko abantu mutasharinga wenda bisanzwe, kuko baba barimo n'abantu bashobora guhuriramo baziranye, ubundi bagakomeza kuba bakomeza kuba nk'abantu baziranye. Ariko akenshi muri uwo mudugudu icyo bifasha leta cyangwa se gereza n'ubigendanye na organization, bifasha umudugudu cyangwa bifasha wowe, bifasha leta, bifasha gereza cyangwa bifasha wowe, bihera kuri twebwe yenda ubona service. Ariko wenda ndavuga support morale, uburyo buri morale, uburyo wabona abantu muganira, uburyo wabona abantu bisanzwe. Hariya abantu birangira mu mudugudu mubaye inshuti, kurya mushobora guhamagarana, kujya mu bitaramo mwicara. Ibyo bibaho, ibyo bibaho ariko ku matsinda, ku matsinda kuba muhuriye mu mudugudu ntago bisobanuriye yuko ushobora gusharingana buri umwe wese. No kuvuga ushobora kugira abandi baturuka mu yindi midugudu mukajya mukora amatsinda yo kuganira. Ubundi hari ikintu kitemewe ni ukuba warara mu mudugudu utari uwawe. Ariko gusurana, kuhirirwa, kuza mukaba yaba yiryamiye mugasangira, niba hari ibyo musangira nta kintu bitwa. Noneho niba nkumva neza, hari ibihodi muraramo. Niba musuranye gusohoka hanze, haba ibindi bikorwa, iby'imipira, iby'aho kurebera amateleviziyo, ubwo umunsi wose muba mwemerewe gutembera aho hose cyane. Ni ukuvuga wemerewe kujya muri stade ukicarira cyane rwose. Cyane wemerewe kuva mu gihugu ugatembera hirya no hino. Yego, yego. Ahemewe hose, urahemerewe rwose. Ahemewe hose, urahemerewe. Ni hari espace ihagije ku buryo ho muba mutabyigana? Uburyo bwo gutembera bwo espace bihari, wenda aho bigoranyemo gatoya ni igihe cyo kuryama, usanga abantu bafite ukuntu begeranye cyane kuko haracucitse cyane, abantu ni benshi, bigatera izihe nta gituntu kirimo. Bo no mu buzima busanzwe hari abantu binjiramo, hera n'ubundi bafite indwara zabo babana nazo cyangwa se wenda ndavuga ibyo wahabonye. Oya, nta ndwara bahandurira kuko ikindi kintu nabonyemo hariya cyantunguye ni isuku yaho. Bafite abantu bita ngo babitangukira, ntabwo birimo kuza neza, ariko bafite abantu bashinzwe amasuku bihoraho. Isuku habamo noneho no gutora buri munsi tugari twabaye utwa mbere mu masuku, bakabitangaza kabisa bisa gihagije. Yego, ni benshi, ariko hatabaye isuku bya bibazo. Mugiramo radio? Radio irahari ya kigo, ariko nta muntu n'uyu n'umwe wemerewe gutungiye ku giti cye, ariko radiyo uradavuga yaho nyine iraryoshya ku buryo buvuga buti tari ikiganiro mukundamo. Yego, kuko ni cyo wakundagamo ku iyo radiyo, ku buryo bwa kimwe kimwe kiza kunshika. Ngiye nkunda Ismail Mwanafunzi, yanyuragaho ku cyumweru. Ku cyumweru barayifungura, ku cyumweru muri waruziko. Noneho ubundi yikundira umukino w'igisoro, akunda kubuguza cyane. Aho kari kabaye kugarama kugira ngo te ubundi ni ukuba ku musigiti. Twavuze bara bose mu bantu, yenda tugana ku musozo. Harimo abantu ubonamo dufuga ufashe nk'abantu ijana, oya kayijana ni benshi, yenda ufashe nk'abantu icumi uzi ku bwawe bafunze. Kwijanisha n'abahe waha amahirwe bagira muri sosiyete ntibabe babi, uvuga uti iyo bantu mbahaye amahirwe nko ku bwawe kwijanisha, ukavuga uti ntazi janisha uyu muntu, ukamwumvisha ibihano byiwe byo yakoze akaba yatantabe muri sosiyete nko mu bantu icumi, warekura bangahe? Wenda icumi byangora, ahubwo reka nkusubize muri ubu buryo. Hariya harimo ibyiciro bibiri cyangwa se wenda bigera muri bitatu.
hariya umuntu wamaze gukatirwa n'inkiko uwo muntu we hariya yagize mu rugo uwo bahaye wenda burundu abantu bafite za burundu abantu bafite imyaka itabarika bo hariya nibo bantu beza abo bavanemo noneho abantu bakatiwe mu bantu bakatiwe hari abanyuzwe n'ibyo bahawe ariko hari nabandi kubyakira usanga nyina ari ikibazo abana n'ibyo bibazo umunsi kundi ariko mu byukuri nanone nubwo hitwa ngo ni igororero nibyo hari nabo umuganira ukumva yuko yaba yarakoze icyaha cyangwa se ari kukumva ko yagiye ku murongo mu buryo bumwe cyangwa ubundi gusa harimo n'andi matsinda nayo akubwira uti batinze kumfungura n'ubundi ibyo nakoraga ntago nabihagarika cyangwa se ngo nta kindi kintu nakora ngomba kubisubiramo ubwo rero ni muri ubwo buryo kuvuga abantu icumi barekura bagabugereranyije ukurikije ibyo byiciro mu bantu icumi warekuramo n'abarindwi kuko ugiye kureba gereza n'ahantu habi ni ukuvuga barindwi ushobora kubarekura bagira hanze ntibabe babi cyane rwose akavuga ati ahantu narahabonye cyangwa n'umunani hagasigare babiri kubera ko nanone muri gereza ikintu nahabonye nubwo ari ahantu habi reka mbivuge muri ubwo buryo ariko nanone gereza ni ngombwa amagereza ni ngombwa kuko mu bantu harimo abantu babi cyane ariko nubwo atari benshi munaganira ugahita uvuga uti wowe uri mu mwanya wawe rwose ahangaha uri niwo hawe ukwiye kuba uratuye kuko uri mubi abo bantu nabo barahari ariko 95% y'abo muganira bakubwira uti ninjye ngize amahirwe rwose ngize amahirwe ahangaha nkava mfite ubundi buzima na nziyubakira cyangwa mfite uko nabiteguye uganira nabo ntago bavuga ko imyaka bakatirwa ari myinshi bo gukatirwa byo akenshi na kenshi ufunzwe wese aba yumva yataha nubwo wamuha umwe cyangwa ukamuha ibiri n'ubundi wabona ari myinshi ariko hari nk'umuntu uvuga uti ngiye nkurikije ibyo nakoze birabaye birakwiranye rwose nta kibazo n'ibicyanze wasanze byarabusize ibintu wahombye njye nakubeshye ibyo nahombye kuba wenda ntaritaye ku muryango wanjye nk'umuntu n'undi wari usanzwe witaho ariko mu bigendanye n'imyumvire narazamutse cyane kandi nta kintu kidasanzwe nabonye cyansize ko uyu mujyi tuwusaziyemo imyumvire hazamutse nk'ikintu bo hambere aho ngaho ubujya kureba ugasanga yuko wowe nk'umuntu utarahura n'ibibazo wenda navuga ngo nahuye nabyo wayumva yuko kubaho kuri isi ari uburenganzira bwawe umuhanda wo kuba ukandagira mu rwose ukagira ngo wenda hari na kilometero waba warashyizeho yawe wumva wanawubabaza mbese ukumva yuko wowe ufite kubaho kubishaka kwa ariko nageze aho mbona yuko binashoboka yuko wabaho noneho mu bundi buzima navuga ngo noneho butari amahitamo yawe ibyo rero nabwo ubwabyo bitekerezaho bikagira icyo bigufasha mu mitekerereze no kwitwararika ku mategeko ikindi icyo waba uri cyo cyose ubuzima waba ufite bwose hanze buri ministre icyo waba uri cyo cyose ugeze muri gereza ni nk'itegeko ugomba kwitekerezaho ukitekerezaho ubuzima bwawe wabagamo inzira y'ubutabera wanyuzemo wumva ari iki bahindura ubutabera ikintu bahindura kandi kibabaje cyangwa se ikintu babaza n'abafungwa bakoresha uko bashoboye bihutisha imanza kuko ntabwo abafungwa bafite ikibazo cyo gufungwa ahubwo afite ikibazo cyo gufungwa azi ngo akatiki igifungo kingana gute bihutisha imanza kabisa muhari hari umuntu ujya kureba ugasanga ari ku myaka nako ku minsi 30 nk'umwaka umwaka imyaka ibiri gereza ikosora iki gereza ku munyabwenge ikosora byinshi ikosora iki gereza ikosora iki iyo ubwayo mu gufunga abafungwa mu mifungire gereza rero ubwayo
wenda nk'umuntu wavuye nkamenya amakuru gereza nabyita nka ukari icumbi buba abandi ntavuga yuko bararengana ababishinzwe none bakosora iki ababishinzwe icyo bakora bagabanya gufunga abantu ahubwo nkuko numvishe ngo bashobora kuba barabitangiye nibumvikanisha abantu kubera ko buriya umuntu nyamuntu ntabwo yumva kubera ko wamubabaje ahubwo umuntu nyamuntu ufite ibitekerezo wenda navuga ngo byisumbuyeho ashobora kumva kubera ko wamubwiye nyina kumva umuntu mwarwanye bari kubumvikanisha bakabunga bikarangira byari gushoboka cyane ariko umuntu nawe ntiwamumenye ntabwo muzi nisangiye ntabwo muzi rwose simuzi ko sinifuza kumumenya kuko nta business mfite wenda ngiye nakorana nawe cyangwa ntekereza nta proje nini nyine kwa gusa njye tunahuye ku ruhande rumwe nkanamumenya ntacyo umutima wanjye unyishyuza kuri we ibyambayeho njyewe ndi umuyisilamu nemera yuko ubuzima bwose tubamo ntago ari twe tubwigenera ni nyagasani ubu tugenera kandi akabitugenera kubera impamvu ze twe tutazi reka dushimire Masengesho Isa n'abakunzi b'umuryango TV urakoze cyane kubamye duhaye nawe murakoze kuba wantekereje ukavuga ngo nze kuza nyine tuganire kuri iki kiganiro ibihe byiza aho muri hose dushimire n'abandi bose ikibazo ahuye nacyo ni ikibazo cy'abagabo yego tuvuga abagabo muri rusange ko umuntu agira impano yo kwihangana yego kandi kuraje urakoze cyane ibihe byiza mwese Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusana ukaba ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafitiye n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafitiye Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya sitasiyo ku nyubako ya Ikaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi, New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Umva nta cyiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano ina jiter imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'uburayi nyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezwaho na New Hope wari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemire imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 0787 31 74 22.